reka tubasuhuze mwese mukurikiye ibiganiro bya BTN TV. Nitwa David. Uyu munsi twasuye umumama ufite ishuri ryigisha imyuga by'umwihariko ku bijyanye no gusuka. Tugiye kuganira nawe, muri kumubona kuri kamera. Ndagira ngo tumuhe umwanya atangire yibwira abakurikiye BTN TV. Nitwa Uwitonze Clarisse, ishuri na salo bikaba byitwa Clarisse Light Salon Company Limited. Tugusanze aha ngaha, ariko muri rusange tuganira n'abantu bafite aho bavuye n'aho bageze, muri rusange bakatubwira ku rugendo rwabo. Mwatubwira byatangiye bite, igitekerezo cyaje gute, ariko mbere yaho banze tubwire mwatangiye mute mu by'ukuri ibi bintu bijyanye na salo. Ibi bintu bya salo nabitangiye nabyize mu 2004, ntangira akazi 2005, ngatangirira muri kaminuza i Butare. Rero uko nagatangiye ngenda ngakora, narushijeho kugakunda kubera amafaranga yari arimo. Nk'umwana w'umukobwa icyo gihe amafaranga yari arimo yari menshi kuri jewe, rero ndushaho kugakunda, ndushaho kugenda noza umwuga. Bityo rero bingejeje uyu munsi i Kigali. Nabitangiriye i Butare, ariko uyu munsi bingejeje i Kigali, bingeza no kuba narabikoze. Ubu ngubu nkaba nsigaye mbiha n'abandi kugira ngo biteze imbere. Akenshi gutangira biragora, na niyo mpamvu tuma hari abantu batangira ariko bakagira ngo bagacika intege, ibintu bakabireka. Wewe niki cyagushoboje muri rusange kugira ngo magingo ngaho ugikomeza gukora? Kugeza uyu munsi ikintu cyatumye mbishobora nta kindi ni ukuzigama. Natangiye nizigama udufaranga duke duke, kubera ko n'ubundi mu buzima umuntu aba akeneye amafaranga amutunga, ariko kuri yanda ntunga nkakuraho na duke two kwizigama. Ariko nyuma yaho nza kubifashwamo n'abakozi ba Copedu, bambwira ko ni muri uko kwiteza imbere, muri uko kuzigama na duke mfite nshobora kutuzana muri banke, hanyuma bakangirira icyizere, hanyuma bakanguriza. Aho niho nahereye rero, ni Copedu yangiriye inama, hanyuma ndagenda njyamo, bampa amafaranga, ntangirira aho ngaho ngenda nzamukana nabo, kandi mpereyeho no kubashimira. Reka dusubireho inyuma gatoya, utwibutse umwaka waba waratangiriyeho ibi bintu, ndetse unatangira uburyo byari bimeze. Ese watangiranye abanyeshuri bangahe, byari bihagaze bite, ubona bitandukanye n'uyu munsi? Gitangira kubyigisha ntabwo harimo aya masomo yose, harimo gusuka byonyine. Ariko ubu ngubu urabona ko harimo kudefiriza, gusokoza, gutunganya inzara, makeup n'ibindi byinshi, no gukora imishinga ku bantu baharangije kugira ngo babashe gukora imishinga hanze. Rero natangire ku banyeshuri bakeya, nkagira 5, ejo nkagira 10, ejo bugasubira hasi, nkabona gutyo bimpera n'imbaraga zo kugira ngo nje muri RTB gusaba uburenganzira bwo kuba abo bantu nigishije, kuko nabonaga ko ku isoko ry'umurimo bazi gukora. Biba ngombwa yuko njya gusaba uburenganzira bwo kuba bampa certificate, bampa ubwo burenganzira. Nuko baza kunsura ahantu nakoreraga, hariya wabonye, baza kunsura, hanyuma bampa uburenganzira. Ubu ngubu ndigisha ngatanga na certificate zemewe. Birumvikana kuba unatanga certificate ni ikigaragaza ko ishuri hari aho rigeze, ndetse hari n'aho ryavuye. Ariko umuntu ashaka kwibaza utese ubundi abantu baza kwiga ni abameze gute, baba bujuje ibiki? Abantu baza kwiga, icyambere na mbere baba ari abantu bafashe amarangamuntu, kuko muri RTB badusaba imyirondoro y'abo bantu. Ariko ni ukuvuga ngo ahangaha haba harimo abarangije kaminuza, haba harimo abarangije segonderi, haba harimo abarangirije mu wa 3, haba harimo n'abize primaire, yewe n'abatazi no gusoma no kwandika. Igihugu cyabagiriye icyizere, babona ko nubwo bataba batazi gusoma no kwandika, ariko amaboko yabo abasha gukora kandi agakora neza. Ni muri ubwo buryo ibyo byiciro byose byisanga muri Light Salon. Hari igihe kigeze kugera wumva ibi bintu wabireka ukigira mu bindi? Nge ibi bintu kubera ukuntu nabikora mbikunze, abantu benshi bakunze kungirira icyizere. Icyo cyizere rero bangirira nicyo kitatumye nshaka kuba nasubira inyuma, kuko ntabwo nigeze mbibonamo igihombo, kubera ko abantu bamye bangirira icyizere, bakanyoreza abanyeshuri, abakozi bagiye bakorera ahandi nabo gutyo.
kubera uburyo mbikora mbikunze kandi nkabikora gikirisitu. Ibyo byose byatumye abantu bangirira icyizere barangana, ntabwo nigeze ngira ikintu gishobora gutuma nsubira inyuma. Dusanze abanyeshuri hano barimo biga ibintu bigiye bitandukanye. Ese uwiga amara igihe kingana iki, bigenda biti muri cya gihe ari kwiga? Ese bayiga kuva ryari kugeza ryari? Abanyeshuri bari mu ishuri twiga amezi 3. Muri ayo mezi 3 izo modire zose umunyeshuri aba yazimenye. Hanyuma y'amezi 3 iyo babishatse, ubishatse wese akaza hano hariya muri salo, hanyuma tugakorana. Atangirira ku biciro bikeya akagenda azamuka gake gake. Ariko muri make ababishatse bose bahita baguma muri salo. Niyo mpamvu wabonye ubwinshi buhari, hari abantu benshi kubera ko abanyeshuri baharangije barahaguma. Nihe nyungu yindi irimo ku muntu wahisemo kuza kwiga muri Clarisse Light Salon? Ni ukuvuga ngo harimo inyungu nyinshi kubera ko umuntu wigira ku murimo atandukanye n'uwigira mu ishuri. Twebwe iyo twiga dukoresha amaboko, ako kanya wereka umuntu agahita amenya icyo umweretse. Ariko ni ukuvuga ngo mu ishuri ni igihe kirekire, kandi n'iyo baje mu mastage natwe tuba tubibona, baza ubona hari byinshi atazi, ku buryo umunyeshuri wacu umaze ukwezi abatandukanye n'uwo nguwo umaze amezi 6 yiga. Kuko twebwe twigira ku murimo babifata vuba cyane. Ku bijyanye n'ibikoresho rero, watangiye ufite ibikoresho bingana iki? Ubu ngubu ufite ibikoresho bingana iki abanyeshuri bigiraho? Nawe urabyumva, umuntu ujya gutangira atangira afite udukoresho duke cyane. Ntabwo navuga ngo natangiriye kuri iki, kuko nabanje gutangira salo hatarimo ishuri, ariko nyuma yaho abanyeshuri bagenda baziramo, biba ngombwa ko njya mu kugura ibikoresho. Ibyo byose umuntu atangirira kuri dukeya agenda azamuka, kuko abona abanyeshuri niko agenda yongera ibikoresho. Ubu rero ufite abanyeshuri bangana iki? Niba wenda imibare uyibuka neza uraza kudufasha kugira ngo n'udukurikiye yumve ko mu by'ukuri muri rwa rugendo rwawe nimba aratangiye ufite abantu 5, 2 cyangwa 4, uyu munsi none yumve ko hari umubare ufatika ufite. Ni ukuvuga ngo bitewe n'uburyo tuba tuje, dufite ibyiciro 3, dufite mu wa mbere, mu wa kabiri no mu wa gatatu. Abo bose rero ni ukuvuga ngo abari mu wa mbere, abarimo barangiza ubu ngubu ni abanyeshuri 32, abageze mu cyiciro cya kabiri ni 24. Abo ngabo bo mu wa mbere bo baracyari 21. Urumva n'ibyo byiciro birimo. Ndumva abanyeshuri bo ari benshi. Hanyuma se wiga ni ubugira neza washyizeho kugira ngo bagire ubumenyi, cyangwa hari uburyo mubafashamo? Ubuzima bw'i Kigali nawe urabibona burahenda, gusa ibiciro byacu twabishyize hasi kugira ngo buri muntu uwo ari we wese yibonemo. Ntabwo duhenda, amafaranga ni makeya. Ariko ntabwo ari ubuntu. Ntabwo ari ubuntu, ariko ibiciro biri hasi. Ni mutugane rwose, ibiciro byacu ntabwo bihenze. Hanyuma uyu munsi wa none abanyeshuri barimo ntabaje kwiyandikisha? Nabonye kwiyandikisha byarahagaze, cyangwa mugenda hari igihe kigera mukandika, kindi gihe mugahagarika bakiga? Twebwe igihe cyose, niyo mpamvu wumvise hari ibyo byiciro. Twari twaranditse, ariko n'ubu ngubu turimo turandika, kuko abari bari mu wa mbere bagiye kuvamo bajye mu wa kabiri, kuko bariya wabonye bari muri makeup bo bararangije. Ririya ni isomo rya nyuma barimo kugira ngo barangize. Aba bari mu wa kabiri bahite bimuka, n'abari mu wa mbere bimuke. Ubu ngubu turimo turandika nta kibazo. Tugana ku musozi w'ikiganiro twari tugiranye wenda kigufi, ubutumwa wagenera abantu bavuga ko imirimo yabuze ni ubuhe? Wenda uze no gusoza ubarangira n'ahantu mukorera na nimero za telefone kugira ngo bakomeze baze bahahe ubumenyi. Ntabwo umuntu yavuga yuko nta mafaranga haboneka. Ibi bintu bigira amafaranga ku muntu wabishatse, kuko abamama benshi batunze ingo, ni ukuvuga ngo ibi bintu bibeshejeho abantu benshi. Nk'uko wabibonye hariya waruri, wabonye ko hari muvoma barimo barakora cyane. Ntabwo umubyeyi yazinduka ngo asige abana mu rugo cyangwa asige urugo aje gukora ubusa, kandi wabonye ko bose bazindutse. Rero ni ukuvuga ngo ibi bintu bigira amafaranga ku muntu wese wabishatse. Aka kazi ni keza, abantu bose ndakabatuye.
bibaye ngombwa nabwira abantu bose ngo nimuze muri uyu mwuga kuko ni mwiza. Ishuri rye rifite ubushobozi bwo kwakira abanyeshuri bangana iki? Hari igihe kiba kigera ukavuga ati narujuje ntabwo nshaka nimusubireyo? Oya, mfite ahantu ho gukorera hahagije nawe nk'uko uri kubibona. Mfite ahantu ho gukorera hahagije, abanyeshuri ndabashaka cyane, nimuze ndabashaka. Mfite aho kubicaza, mfite aho gukorera nta kibazo. Ubutumwa rero wagenera abantu muri rusange, yaba ababyeyi bifuza kohereza abana babo ndetse n'abana baza kwigamo bakabahitamo mukabaha amasomo, nube butumwa wabagenera? Ikintu nababwira ni ukwitaka. Nababwira ko nigisha neza cyane, nigisha neza muri Light Salon, tubikora neza cyane bunyamwuga, kandi icyiza cyacu twigisha modire zose, kubera ko urumva niba dufite gusuka, kudefiriza, gusokoza, gutunganya inzara, make up no kogosha, ibyo byose rero iyo turi kubikora nta munyeshuri uva mu ishuri basa atazi nk'amasomo 3 avuga ngo nyazi neza nubwo ngiye nzabikora. Rero ni ukuvuga ngo nimuze tubigishe, tubikora neza cyane, ni karibu. Nibyo. Bandire nimero za telefone. Nimero zanjye ni 0788 42 50 14. Muramutse mubuze iyo nimero mwahamagara kuri 0788 91 04 42. Ni karibu rwose, tuzifata neza nimutugana. Ishuri riherereye he? Ishuri ryacu abantu benshi barahazi. Barahazi, ni ku muhanda umanuka ujya 12, iyo umanuka ni ku cyapa cy'141 iburyo. Akenshi iyo tugiye kurangira abantu turababwira ngo motari, urabona hantu hari abagore benshi cyane basuka, aho ngaho abantu bose barahazi. Ni karibu rwose, muze tubigishe, ni karibu muze tubasuke, dusuka neza, ni karibu rwose. Turabashimiye.